Oya, icyo N'amatangazo. Imbere hariya aho. Ahubwo byarutse. Reka tuzamure ngo hejuru. Muzamure aho ngaho. Ko bihari biriya si ikushi imwe tugiye gushyiraho. Shyiramo biriya, tubishyiremo ikushi imwe, ndetse kirashyira hejuru. Umurwayi w'intege. Harimo n'uburyo. Ese era hari indi kushe birakora abaretse agashyiriramo rimwe kuriya dusigaye hasi? Birakora iyindi. Birakora iyindi. Mbese ko atatsindagiye ngo murabyishereye? Harajyamo atsindagiye rimwe ntabwo. Wa wundi umva biteye. Tugiye gufasha ubusa ntabwo Ubwatsi bwose wabisigaye. Iriya iyi kororesi uko bayishyize iriya. Yasagutse bayigaburire inka za none. Ziriya ni zitaha ziriya. Yari rimwe. Ndekere. Cyangwa hajye mu nda ugasimbuka. Ajya maze jeri. Uriya dore ba harimo Rasinaki. Na maize bran. Yego. Yasi na maize bran. Ibisigazwa iby'ibigori. Neza. Ibigori. Ahubwo turaryoshye wagira ni Hano ni dukeya cyane. Rero ufite ubwatsi hano washyiramo ukagira nawe bisaba kubikorera ahantu nzazanaga. hafi na 30, ugashyiraho ukanyanyagizaho, ukongera ugashyiraho ubwatsi ugatsindagira, ukongera ukanyanyagiza. Tugiyemo bihita bibora, hajyamo amazi birabora, bikanuka, bikanuka nabi. Rero bisaba guhambira neza ku buryo nta kenge kabasha gucamo umwuka uwo ari wo wese. Wamara guhambira bino bintu birahumura, dore bikaba guhumura ukagira gute bikaba mwumva bishya mu minsi 14 gusa. Iminsi 14 biba byahiye, utangira kunywa. Bikoraga ku ipfundo ryo hasi gusa. Nta kibazo, murumva birenze iminsi. Kumenya gikomeye cyane. Impamvu w'umuhondo numerasi bigiramo uruhare, sibyo? Bigiramo uruhare kandi niko Ahubwo turaba turi. Ninde se urimo kuyifata? Nari ndi kubaza twese twabyumvishe basi.